Filime z'urukozasoni ni zimwe muri filime usanga zikunzwe cyane, ariko ugasanga bamwe bazireba ni abagabo, abagore bubatse cyangwa se abakobwa bashaka kuzagira urugo rwiza ndetse n'abasore bashaka kuzagira urugo rwiza. Ariko hari ikibazo umukunzi wacu yaratubajije uti se kuki pornography zituma abantu batanyurwa n'abakunzi babo? Iki kibazo nakibajijwe n'abantu barenga umwe bibaza iki kibazo. Ngiye kugusubiza wowe watanze iki kibazo ndetse nawe ushobora kuba warabaswe no kureba pornography. Uyu munsi nakurangiye cyangwa se ngiye kukwereka umuti uzagufasha mu gutuma, cyangwa se ngiye no kukwereka ingaruka zizagufasha mu gutuma ureka ingeso kuko ni mbi cyane. Nta kindi usabwa wowe usibye gukanda subscribe kuri YouTube channel kugira ngo ujye ubasha kubona ibiganiro tubagezaho, nanjye ubategurira nkanabibagezaho. Nitwa Aime, wahaye kaze ku muyoboro wasobanutse. Ikindi kandi uhawe ikaze muri gym y'urukundo. Abashakashatsi bagiye bagaragaza ko kuri pornography usanga bituma uyireba asohora umusemburo wa dopamine. Umusemburo wa dopamine rero uburyo usohorwa cyangwa se uburyo ki nyirawo awusohora rimwe na rimwe bisorwa mu buryo butari bwiza igihe yabaswe no kureba amashusho y'urukozasoni, kuko igihe yareba bituma agira ibyishimo, bikazatuma yongera kubishaka kugira ibyo byishimo, ugasanga bireba kenshi. Ariko ushaka kuba nawe wibaza ngo ese ni kubera iki zituma imibanire y'abantu igabanyuka cyangwa se uburyo ki basabanaga bikagabanyuka? Turebye ikintu cya mbere, izi filime z'urukozasoni zubaka ibyifuzo bidahuye n'ukuri. Rimwe na rimwe ufite umugore wawe, wenda uburyo ki we akorana cyangwa se uburyo ki we nawe mukorana imibonano mpuzabitsina cyangwa se uburyo kimwe mwubaka umuryango wanyu cyangwa se urugo rwanyu. Rimwe na rimwe ugasanga umugabo ashaka kumva ko cyangwa se n'umugore ashaka kumva ko byakorwa nk'uko babibona mu mafilime y'urukozasoni. Kandi amafilime y'urukozasoni uburyo ki babikoramo usanga babikora mbere yo kubikina barabanza bakanywa ibiyobyabwenge cyangwa se bakanitera ibishinge. Rimwe na rimwe rero wowe wabera ukavuga uti nanjye nshaka kubikora nkabo. Rimwe na rimwe n'aba bagabo usanga bagoye mu maguru y'abagore babo, nicyo baba bazize, kuko aba babikora usanga baba bafite imyitozo igiye itandukanye, kuko usanga bakora amasiporo. Rero kubikora ntunaherutse gukora siporo bihita bikwangiriza umubano, cyangwa se n'uburyo ki ubikoramo bigatuma umukunzi wawe abona ko mutazagerana kure bitewe n'uburyo ki ubikora. Rero irinde ko ibyifuzo byawe byaba bidahuye n'ukuri, ahubwo wowe ugira ibyifuzo by'ukuri, kuko igihe cyose wagize ibyifuzo bitari by'ukuri uvuga uti nanjye nzabikora nk'uko babikora, aho ngaho waribeshye cyane, kuko ushobora kuzasaza uri mu marira cyangwa se ukazasaza uri wenyine kandi wakaba ufite ugusazisha bitewe n'uko washatse kwigira uko utari, bigatuma umugore wawe agenda. Ikindi kandi bituma uwarebye izo filime z'urukozasoni agereranya umukunzi we n'ibyo yabonye muri porno. Rimwe na rimwe hari igihe usanga muri porno ibintu bakina bo usanga ari script zanditse, ni nk'uko bakina izi filime z'urukundo cyangwa se ikindi kintu icyo ari cyo cyose, byose biba byanditse. Uburyo ki uyikora avugamo cyangwa se uburyo ki byose bikorwa ni ibintu biba byanditse. Rimwe na rimwe rero wowe ubireba usanga byarakugize imbata. Abo bandika bakoresha ibishoboka byose kugira ngo ube wanayireba yose. Rero ikintu gishobora gutuma ugereranya umukunzi n'ibyo wabonye, usanga uburyo ki bo babikoramo nyine bitewe n'uko aba ari ibintu banditse atari ari ibintu bya nyabyo, usanga babikora bu filime. Rero ugasanga nawe uri gushaka kubaho nk'uko wabibonye, kavuga uti umugore wangu uburyo ki nabonye babikora nanjye agomba bikore. Rimwe na rimwe umugore wawe wenda hari ibisaba kuba bakora siporo cyangwa se ikindi kintu icyo ari cyo cyose, ugasanga wowe mugabo cyangwa se wowe mugore uri gushaka kumva ko urabikora nk'uko bo babikoze. Aho ngaho uba uri kwiyangiriza ubwonko, kandi ubwonko bwawe buba bwarangiritse, kuko ntabwo wavuga ngo urabikora nk'uko babikora, kuko nabo ni ibintu baba bari gukina. Ikindi kandi bigabanya kunyurwa n'ibisanzwe. Rimwe na rimwe uburyo ko umugore wawe yagukoreraga pe yakunyuraga,
ariko uri gushaka kurenzaho ukareba izo porono. Izo porono ziragenda zikakwangiza ku buryo ki nawe wumva ko nyine ugomba kubikora nk'uko babikora. Rimwe na rimwe umunezero wakabaye unagirana nawe n'umugore wawe cyangwa se n'undi wari we wese mukorana imibonano mpuzabitsina ugasanga urukumva ko nyine atakuryohereje. Rimwe na rimwe n'aba bagore inda impamvu usanga bahorayo nuko usanga uburyo ki yamukoreye uyu munsi atariko mbese agenda yongera. Ni nk'ikirango cya Adidas gitangira buhoro kikarangira ari kinini. Rero ujye ugerageza niba unareba porono wirinde kuba umuntu utanyurwa. Pornography ni benshi zifasha kuko hari abo usanga imiryango yabo itubakwa neza, ariko ugasanga igihe yazirebye bimufashije mu gutuma umuryango we ukura neza. Ndavuga mu byerekeranye n'uburiri, kuko umuryango yako gasigima ko mu buriri kapfuye usanga ubuzima busanzwe naho buri kwanga, kuko umugore usanga ari kugusuzugura no muri sosiyete. Rero jya ugerageza unyurwe n'ibisanzwe, wirinde gushaka ibintu by'umurengera, kuko igihe cyose ushatse iby'umurengera niho usanga wiyangirije. Ndabwira abakuru kuko abana ntibabasha kumva ibi bintu. Ikindi kandi bigabanya gusabana no kwegerana n'amarangamutima. Rimwe na rimwe uburyo ki we witwaraga n'umukunzi wawe byaragabanyutse. Uri kubona uburyo ki abandi babikora ukavuga uti natwe reka tubigane, kandi njya numva ngo imbwa yiganye nka kunya mu mbuga bayiciye akabuno. Nawe rero nugerageza ukavuga uti reka nkore nk'uko nabo babikora, rimwe na rimwe bishobora kuzakwangiriza kandi bigatuma no kwegerana cyangwa se no gusabana n'umukunzi wawe bikugabanyuka, kuko ushaka kubikora cyangwa se kubikorerwa nk'uko muri iyo filime warebye bimeze, ugasanga ubuzima bwawe burimo burangirika cyane. Ikindi kandi byongera kutanyurwa n'umubiri w'umukunzi wawe. Kutanyurwa n'umubiri w'umukunzi wawe, ureba ibyo babandi bakina porono bakora. Rimwe na rimwe wareba n'umukunzi wawe ukabona uburyo ki bateye bonyine bari kubikora ukabona baryohewe. Rimwe na rimwe ntabwo uzabaho nk'uko abandi babaho. Buri muryango cyangwa se buri famiye ifite uko ibaho gutandukanye n'uko abandi. Rero nubona uko abandi babikora ugashaka kumva ko nawe uramera nkaho nawe uri nkabo, rimwe na rimwe bizakwangiriza amarangamutima yawe, kuko igihe cyose utanyuzwe n'umubiri w'umukunzi wawe ukumva ko nyine ugomba gushaka n'abandi, aho ngaho biba byakwangirije. Pornography ni zimwe muri filime usanga nyine zaragize abantu imbata, ariko ziranangiza. Ikindi kandi bigabanya ndetse bigahindura uko ubwonko bwakira ibyishimo. Uko uyu munsi uba warebye porono biragenda bikakwangiriza, ejo bikakwangiriza, gutyo uko bigenda bikurikirana rimwe na rimwe biragenda bigahindura ubwonko bwawe. Uburyo ki bwakira ibyishimo bikagenda bihinduka. Iyo warebye uyu munsi, ejo urayirebuka ntigutera irari. Rero jya ugerageza ntukarebe pornography, kuko zizakwangiriza n'amarangamutima yawe, cyangwa se n'ejo hazaza hawe usange hangiritse cyane. Ikindi kandi pornography zishobora uburyo ki zishobora kwangiriza umubano wanyu hagati yawe n'umukunzi wawe, bitera kwigunga mu rukundo, ukumva ko ibyo warebye muri iyo filime waba utabikoze neza cyangwa se waba utabinogeje. Rimwe na rimwe bikagutera kwigunga, ukavuga uti umugabo wanjye cyangwa se umugore wanjye dushobora gushwana bitewe nuko ntamunejeje, ugasanga biri kugutera agahinda. Rimwe na rimwe niho usanga abagabo bari kunywa iyi miti yongera akanyabugabo, kandi banganavumbuye nuko impamvu batanoza neza ibyo mu buriri nuko usanga umugabo ajya gukora imibonano mpuzabitsina afite stress zirenze ukwemera. Rimwe na rimwe ugasanga nyine ari gushaka ko ibintu bigenda neza kandi afite izo stress. Rimwe na rimwe ugasanga ntazi no kwiyitaho. Hari bimwe mu biribwa, hari video twabakore tubereka ibiribwa ushobora kurya bigatuma ubasha kunoza neza igikorwa cyo mu buriri. Rimwe na rimwe nyine ugasanga umugabo wawe ibyo bintu ntabikurikiza, ahubwo gusanga ari gushaka gukora cyangwa se gukorera neza mu buriri. Rero igihe cyose
wigunze mu rukundo ukumva ko nyine ntacyo ushoboye, rimwe na rimwe bikagutera gufata n'iyo miti kandi iyo miti irangiza, nyaboneka gabanya ntukanayikoresha ahubwo niba wanayikoreshaga, kuko igihe cyose wagize kwigunga nyine ukora igishoboka cyose kugira ngo ubashe kugarurira ibyishimo, kandi nyine iyo ikintu cyarangiye kiba cyarangiye, ahubwo jya ugerageza ukoreshe ibyo bintu. Nubona keneye ko tuzagukorera video wabyandika. Ikindi kandi kureba filime z'urukozasoni cyangwa se uburyo kizangiza umubano hagati y'umusore cyangwa umukobwa cyangwa umugabo cyangwa umugore bigira ingaruka mu buriri, aho rimwe na rimwe uba ushaka kumugira igikoresho cyawe, ukumva ko igihe cyose wagize irari cyangwa se igihe cyose wagize umuriro ukavuga uti mfite uwunzimiriza, rimwe na rimwe ugasanga umugore wawe yarushye pe, ukamubwira uti kanguka cyangwa se hindukira. Ibyo ngibyo rero birangiriza kandi bishobora kuzatuma n'ejo hazaza hawe haba habi, ndavuga mu by'urukundo, kuko igihe cyose washatse kugira umugore wawe igikoresho bituma nawe bigikanga. Igihe cyose uje akavuga uti meze neza meze nabi ngomba guhindukira. Ibyo ngibyo rero ni bibi cyane, nibyo nanabateguriye, ariko ndagushishikariza gukanda subscribe niba utarayikanda kugira ngo ujye ubasha kubona ibiganiro tubagezaho, nanjye ubategurira nkanabibagezaho. Nitwa Aime, iyi YouTube channel wagezeho nkuko ubibona yitwa Aime Heart. Ntugende udakanze subscribe kugira ngo ujye ubasha kubona ibiganiro tubagezaho. Wakoze kureba ino video.